gukora inama ikubwira rero nakubwiye ko turi buze kuganira n'abantu benshi bagiye batandukanye shyira silva mwamubonye masa mwamubonye ndetse n'abandi bose DJ Sonia ariko ubu ngubu tukaba turi kumwe na mama Denzo Denzo mama Denzo umeze nk'ute ndakomeje urabizi ko umuhungu wawe ari umustari se ntabwo nk'umubyeyi twe tubimenya ko umwana ari umustari gusa ubyumva n'abantu yego ugahita uvuga utubwo uyamuzi n'uri akaba amuzi birashoboka mama Denzo ni ibintu byinshi twavuga kuri Sherry Silva ubundi mama Denzo n'umuntu afata gute Sherry Silva ni umuntu ubundi njya muburira inyito ngira ngo urabizi ko hari umuntu ushobora gukunda ugakunda ibikorwa bye ukumva ubuzi izina rijyanye n'ibintu akora ariko mwita umukobwa w'intwari ni umukobwa w'intwari ni umukobwa w'inyangamugayo ikirenze kuri ibyo afite indangagaciro nk'umunyarwandakazi akunda igihugu cye mama Denzo abantu bari kubona Denzo yabaye abantu benshi baramuzi ndetse byanze ariko ubundi ugereranya gute ubuzima bwa Denzo mbere y'uko aza hano na nyuma y'uko haje ubuzima bwa Denzo mbere bwari mu maboko yanjye ngenyine bigoranye yego sibyo kugira ngo mwese murabizi uyu mujyi wa Kigali ni ibintu byumvikana biba bigoye kurera biravuna yego icyo nkunda kukivuga kurera biravuna ariko aho agere hano muri foundation ya Sherry Silva hari imitwaro nagiye ntura mu rundi ruhande numva nezerewe kuko yangabanyirije ibibazo ntago bivuga ngo ni ijana ku ijana ariko twaragabanye ubundi byanze bikunze turamuzi tubona Sherry Silva nyine nk'abantu natwe dutambuka ahantu hagiye hatandukanye ariko ubundi mwahuye mute Sherry Silva ukuntu twahuye buriya ni Denzo waduhuje Denzo niwe wahuje na Sherry Silva yego niwe wampuje na Sherry Silva kuko Denzo yatangiye gukunda kubyina ari umwana muto buriya no gukina filime arabizi ni ukuvuga ngo hari udufilime twajyaga yajyaga akinamo akanaririmba akanabyina rimwe na rimwe abahanzi bakaza kumutwara ariko nkamwimana avuga ngo ibi bintu bishobora kuzabuza umwana kwiga nubwo anyereka ko abikunda nabanze itabora akunda ishuri ibingibi azabizamo nyuma ariko yageze aho tujya inama buriya nubwo umurebe ari muto ni umwana tuganira tugahuza hari uburyo yumva ibintu afite andasitandingi ariko ntabwo tugahuza nkambwira umwana wanjye nkeneye ko wiga ikindi Denzo ni umuhanga niyo mwana mukuru ngubu ni nawe ngira wenyine ni ikinege ni umwana umwe nabonye nkuze niyo Imana yampaye hanyuma no mu ishuri nkagira umugisha ko baramwumva kuko nawe arutse ni umuhanga pe nkavuga ibi bintu ntabijyamo byo gukina filime ntabwo umwana wanjye aziga nk'uko mbyifuza nkabimubuza arangije aranyicaza umunsi umwe afite agahinda gakomeye araguhamagara arakwicaza arampamagara aranyicaza yego twicarana muri salo mu ntebe afite amarira mama mbabarira njye kubyina ndetse unandeke ndirimbe numva bindimo mama nzaguha amanota yose ushaka dukorera ku ntego nge nawe turandika turasinya ndavuga ntariko bajya bavuga ngo ababyeyi dukunda gukumira abana mu mpano zabo arizo ririmo inyenyeri yabo izabagira umuntu umwana ndamureka turabyemera yampaye amanota nashakaga hanyuma nanone ntabwo burangirira aho yaguje na Sherry Silva hanyuma ubwo ampaye amanota nifuza nk'umubyeyi nicyo twese nk'ababyeyi tuba dushaka ndavuga nti kuki ntamureka ngo yisanzure asohora impano ye ijya ahagaragara ariko akomeza ampe n'amanota nifuza ndanamubwira nti nuramuka uzanye amanota make nzabikuvanamo arambwira ati nta kibazo nyuma rero aza kumbwira ati ariko i Nyamirambo hari ahantu numvise bakira abana bakabyina bakanabafasha kwiga ibikoresho bya muzika nabyo mbanza kubigirira amakenga Nyamirambo iyo urora mama ivukamo hanyuma kubera ko nahabaye nkabona uburyo urubyiruko rukora nabwo niho mwavukiye njye mvuka Kacyiru yego mbanza kubitinya ndavuga nti Nyamirambo sinshaka kujyayo arambwira ati ni ukuri numvise ko uwo mukobwa
akunda abana akabitaho utanamubandikira abyongera urashaka kuzankura umujyi ati mama ati ni ukuri kw'imana ni ndumwe uzanyica ndamurekura aza hano ngiye kumva numva ngo hitwa kwa Sheri Silva nkagira ngo ni umuhungu nyuma nza kumenya ko ari umukobwa Sheri Silva rero buriya ukuntu mvuga ko ari intwari yaje gusanga atazakorana n'abana atazi imiryango aradutumira nuko namenye Sheri Silva turaza aratwakira nezerewe aratuganiriza aratubwira ati nkunda abana tujye dufatanya kurera 50% mu rugo nanjye 50% hano abana bafite impano mureke mbazamure nubake igihugu cyanjye urubyiruko rwacu ruzamuka ngayo yarakoze cyane hanyuma dusoze hari ababyeyi benshi bari kutureba hari imiryango myinshi iri kutureba nihe nama wahereza ababyeyi batarumva neza ku mwana ku myaka 5 ku myaka 6 ashobora gutangira gutyaza ya mpano ye inama nabaha niyo nigiriye ko nanjye nari nkabo yego nari umubyeyi ifunze mu mutwe mva ko ibi bintu umwana binyweramo ibimogi akabinyweramo inzoga agapfa ukazicwa n'agahinda umwana bikarangirira kwa kabuga umubyeyi wese ntiyabyifuza ariko ndashaka kubamara impungenge icya mbere mbabwira ni iki umwana wese avukana impano ye yego buriya nta mwana utavukana impano ahubwo nitwe tuzica kuko tutabemerera kuzigaragaza ababyeyi nibabohora abana yego none nibikuye gukomeza kuba umubyeyi ugakomeza kumugira inama ariko bohora umwana umwana agaragaza impano ye yego niba ashaka kubyina mureke niba ashaka kuririmba mureke niba kwereka ko ari kubumba ibyondo abumba amatafari umureke ashobora kuzana injeniyeri ntumukubite ngo uri mu byondo mukurikirana ahubwo ntiyikomeretse sibyo ariko reka umwana akore ikimurimo kandi ni ukuri y'umwana umuhaye ibyo adashaka bitari impano ye nibwo arangira ubonye ntacyo yimariye yego rero ndumva twabashimira cyane murakoze nanjye ndabashimiye murakoze cyane murakoze nawe